Shinge ndashaka igikapu bakiri fungo numbwira ubusa izo yiti zituma n'abapo wanga kora ibyanjye n'abasabiriza ko nyinshi ziva muri Dubai ngagari mfata jetira peya ATM hoya ni ya nyuma gucishanera ibyo saragura ndashaka champagne yitwa Belle Hotel First Class n'ugakine azana benzini kado ya bebe bisaba dara kugira upevere kemke abamikazi turi muri flex. Yo, I started from the bottom, you ain't gotta tell me nothing. Don't say shit. Mufite opinion nyinshi nkaho munze. That's bullshit. I'm a night worker with the big dreams. New generation with new things. Female rap chili down low, but I'm dangerous on the low key. The game called me and it sat me down. He gave me a start and I followed the light. The road is so bumpy, but I'm falling. The sky could dignity means everything for a lady. I'm the captain, the general. Turi bamwe muri zamano mwifuza abakobwa bataryama ndi kumwe n'abahungu ntibajya batuza bavuga ku bizaza we ndi heavy fuckies bitches nelly we nita hola please don't fata kose mu banka manukiri wanyu muri Benz Bank undi muhungu muremure w'igikara afite imisatsi cyangwa type ubwo yari ko yavuye ubwo uri nyuma ya kamera witumwa. Uri nyuma ya kamera mwita MF Films ubwo nubisureye twagiye mu Rwanda abaraperikazi b'abanyarwanda ya nago navuga ngo harabankoma nawe na muntu numwe narushe mu baraperikazi ni we wambe navuga ngo ni we wambe ngiye wa mbere ariko nanjye ubwanjye ndi yamenye Yes, rekare twarize kazi bakunzi banyarwanda TV ni mwatumye tuganya n'abanzi batandukanye ubu twagiye rero muri Cypher na rero ni uburyo Cypher Coffee Sound Music igenda ihuza abahanzi bafite impano zitandukanye ikagenda ibahuza ubutwaje kuri Cypher ya Female ubwo n'abakobwa yagiye afata muri rusange impamvu bafite tubafitana ku Nyarwanda TV kugira ngo rero bagire badusobanurira ibihangano byabo urugero rwa rwa muzika ariko agatongo bari kumwe na manager wabo ariko nabyita cyangwa se wagiye bahuza muri icyo gikorwa cya Cypher agatongo twaguha ikaze ariko jo ibantu imbere cyane ndabasuhuje kabisa meze neza turashima Imana dore turacyari ro kabisa refresh n'abamikazi bawe n'urusange twabaye ikaze neza yes agatanga ikinero tujye kuganiraho turahera kuri Rikojo uburyo murabona abakobwa beza hano imbere tufite batatu abandi sanzi sinza aho yabashyize buri araza kudusobanurira hari abakobwa mwagiye mumenya muri abandi kazi hari undi mwamenye ku giti cye na Rikojo rero umuhanzi nubwo agenda afasha abahanzi Rikojo twagiye kuganira kuri Cypher urahera kuri Cypher iteyite iyi season wagezeho ihagaze ite ya Cypher ubwo tugeze kuri episode ya kane kwahisemo kubivanga eshatu za mbere zari z'abahungu turavuga tireki ya kane abakobwa beza cyane bazi kuririmba n'iki abanyarwanda bashaka kureba turavuga tireka ariko tubigenza tubahuriza ahantu hamwe mu guteza imbere music yacu izindi zizajya babonamo abahungu n'abakobwa iki byose igiye bivangavanga bagiye bavanga yes kuri abakobwa bahuje abakobwa bangahe gasa efemu akuga batandatu ndiyano dufite batatu naramufite batatu bita bamukazi yes wabahujute wabonye uti byagenze bite barakwandikiye cyangwa se warabahita igise yabasanga ari abahanzi banakora indirimbo zabo tukazajya tugenda tuzibona tugakunda uburyo ba flowing lyrics zabo nyine duhitamo kuba twashaka kubyo twahuza izo mbaraga zose kugira ikintu twasohora abantu b'abanyarwanda bari kureba muri iyi minsi kuki uri gukora ku baraperi gusa kuki utagenda ukora n'izindi njyana iyi ngiyi ntago harimo abantu b'abaraperi gusa harimo n'undi mukobwa uririmba yitwa Chipmunk Lucifer abantu baza kuyireba baraza kubona aririmbaho uvasi ya kabiri uhereye inyuma wararirimba nago yarapaga tu okay ubwo ngubwo yindi tuyitegereze ryari agatanga muri ibihe byaguma mu rugo Coffee Sound yakoze ite mwari mufite ibihe bikorwa kugira ngo nze kubambe kazi bawe tuganire nawe Coffee Sound ibintu birahari amalbum menshi cyane ya producer Kinabit nagiye gusaba album yitwa Lila Trap ya irimo injyana ya Madrid avanze na slot nyine zanjyana z'ubu ngo tushaka kubahereza ya
Okay. Ukorwa neza fresh. Ukorwa ubwo tujye kubitegereza. Okay, agatanga barakoze cyane ariko jyo. Mu guteza umuziki imbere kuko urumva nk'ayo tabahuza ntabwo twari kubamenya rimwe na rimwe. Bagiye bayarusha banakugurira akantu nk'umuntu w'umukapo. Twigire kubamikazi ndetse twera kubamikazi. Abamikazi umeze neza? Yatumeze. Undi muntu wanyu ari hehe ko muri batatu cyabane? Yari yagize akabazo katatumye yaboneka ariko buriya next tuzamuza mu nawe nacyo. Okay, amazina yawe ubundi bitwa ndi mu rusange mu muziki? Yeah, mu muziki nitwa Ola Off. Ola Off. Urusanzwe uri umuhanzi? Nari nsanzwe nkunda ibintu by'umuziki n'ubundi najyaga mu mavideo amwe n'amwe. Yanza kubona ko nanjye nkeneye gukora music yanjye. Wagiye ukopera ku hantu wagendaga gukora? Ntabwo nigeze nkopera ahubwo nafatiyeho urugero. Ola Off. Mugenzi wawe? Ya Kemke. Kemke rapper umuraperi. Ya. Ibihangano byawe nawe warusanzwe uri umuhanzi ku giti cyawe? Ya. Yesa nkinyi kubaza umuyobozi w'abamikazi ninde? Umuyobozi ntawe twese turi abayobozi. Mwese muri abayobozi. Ubonetse niwe witabira abandi nkuko nyine mutubona tubagariye n'udahari nyine. N'udahari. Mwahuye gute nk'abamikazi? Muhura bwa mbere. Cyari inshuti. Mwari inshuti gute? Orawuf mwari mwahuye gute? No mu buzima busanzwe twari dusanzwe turi inshuti. Tunaturanye mu bintu by'amakaritsiye ukuntu biza kuba ngombwa ko nyine ari ukuntu nyine muba muri hamwe mukaganira ku kintu mukazana nyine buri wese akazana igitekerezo. Mugenzi wacu aza kutubwira yuko nyine ko we yarasanzwe akora umuziki n'ubundi aza kutubwira ati namwe twumva mushoboye ari cyo mwari ikintu twakora just niko kuhita nyine dutangira gukora umuziki. Reka twigire kuri Kibonke. Miss Zoda. Zoda? Ni Zoda ni? Ni Zada. Zada. Hari umuhanzi kazi Musa bita Zodwa wa Bantu wo muri Afurika y'Epfo ugiye kumusacinga. Urumva? Zodwa? Zodwa wa Bantu. Zodwa. Zoda. Amakuru. Ni Zad. Zad ya kanaka atagora. Zad amakuru yawe. Ni meza cyane. Urumuraperi nawe? Yego. Mayor 4. Agatangaho nawe ukora muziki bwite cyawe. Yego. Wamenye ute na Eric Ojo? Kojo ni umuntu w'umusaza. Abantu baba bazi, kumva talent. Nari nsanzwe nkora umuziki wanjye mu busanzwe nkakora staff nka postinga. Aba pampe bakamfasha gusharinga. Then uko yaje kunyumva uretse ko ndi mu jama wanjye twarasking yarambwiye ati muri Coffee Sound turimo turategura gukora cypher y'abakobwa kandi ndumva nyine wagwamo bien. Arambwira ati nyine kojo ni umuntu wanjye ewa ibintu byose nyine tubijyamo gutyo turatwika nyine. Wari usanzwe uzi abamikazi cyangwa abangaba basanzwe Ola Off na mugenzi we usanzwe ubazi cyangwa mwamenyeniye kwa Eric Ojo? Ari ukuntu abantu bari muri kariyeri imwe bamenyana wenda ukaba utaramubona face to face ariko waramwumvaga? Narabumvaga. Barakomaga ukabyumva? Bikorwa bivuze nawe warakomaga bakabyumva? Yes. Hagati ngaho mugeze muri cypher mwahuriyemo indirimbo mwashyize hanze buriya mugiye kudukomera kugira ngo tubanze twumve ubundi tuze ku gihangano cya buri muntu sibyo bishatse kuvuga? Yes. Ubwo sinzi ngo habanza nde mu ndirimbo se habanza nde? Habanza Kemke. Agakurikiraho? Agakurikiraho. Ubwo ukurikira nyuma ye ninde? Noyo. Ubwo harabanza Kemke. Zati. Ola. Ola Off. Yes. Mwe muririmba verse yanyu. Ni verse yanyu kuko ni nka freestyle umuntu akora no muri mwe mwabikoze. Wone tuza kubyangana byanyu munaturirimbira izanyu ku giti cyanyu. Okay. Fresh nge ndashaka igikapu bakiri fungo numbwira ubusa izo yiti zituma n'abapo wanga kora ibyanjye n'abasabiriza konyi nshiziva muri Dubai ngagari mfata jetira peya ATM hoya niya nyima gucishanera ibyo saragura ndashaka champagne yitwa Belle Hotel first class n'ugakine azana benzini kado ya bebe bisaba dara kugira upevere Kemke abamikazi turi muri flex. Yeah. Yo, I started from the bottom, you ain't gotta tell me nothing. Don't say shit. Mufite opinion nyinshi nkaho munze.
That's bullshit. I'm a night walker with the big dreams. New generation with new things. Female reputation down low, but I'm dangerous on the low key. The game called me and it's hand me down. He gave me a start and I followed the light. The road is so bumpy, but I'm falling. This guy, Uncle Dignity, means everything for a lady. I'm the captain, then the general. Big dreamer, quick rap, ngahumarira. Impindura matwara map, nyiriyeho kopi. Turibo turi babandi turi bamwe muri zamano mifuza abakobwa bataryama ndi kumwe n'abahungu ntibajya batuza bavuga ku bizaza we ndi heavy fuckies bitches Nelly we nita hola please tonto fata kose mu benka manukiri wanyu muri Benz Benz Los Lois puff puff no passing kabisa sante sana ariko je no matari ariko je wabumvise Yeah, kwa gawa teo go. Na nungu. Muraba bo, isuku bumbi sumbu mangari. Urana chanzu na wadu. Kono wame zero, wajewa nimba vitandukani. Vitandukani. Sajia fitu miyaruko iwe, manda fitu iwe. Mura, fitifiku jiza tu. Kuzi chano. Rijera ipika nye wakapo. Yes. Akasa nga wakubi kujanga no chawiri mundu, kujitiche. Zad. Ego rufite ndirimbo yitwa gute mu rusange. Tanzwa mfite nyinshi zitandukanye mfite bimpa fame niyo ya mbere natangiriyeho mfite ibanga money na I can breathe like a pillow. Iyo kunda muri zo ni yewe tururimbireho. Eh zose nama bebe yange na ntago navuga ngo nkundi ingiye kurusha. Twagiye gakubita kano gato gatoya. Yo, money be mine, money my honey. Iberu wanje buri munsi tujyane, bamwe bakwita paper, money mola dala cash. Gusangiye nkwitama. Yo baby you want my handsome. Bibu kandi muto ngifatwa kaboko nta bibazo baby ntara kumenya. Aho duhuriye tugahura, ndashaka duhuze, nuzanje kure, nuzande kure, nuzante nguhe. Please stay with me. Broke niggas been around me. Fat promises bullshit. Tusaba tuyashaka is not like me. You don't make money, you don't make sense. Talk business or say less. Hold me tight, money smile for me. Dear mula, money, money. Please like home with the money. Hey. Romano, você quer uma mulher? Na via musa acha como ele está zodua, zodua. Nessa como zama musa mulher acha que o acondo mundo está gira mafra. Não vi a como virar com tudo lá, tu acha que? Nessa, você vai no fitar no conze. Já o acondo na neri cojo o cari mora. Cojo no mundo aí de chani. Ina nem chutia. Como é chutia? Já sabe o que eu quero. Vai de curi ora o foi. Aravuga ibintu byinshi cyane uhari indirimbo yakwita cyawe ufite oya nago nago irahari ariko nagira soka ubwo iyo ihari nizindi za zabamikazi muyumvikane muri babiri yo mudukubitera koko hari nyinshi ye murahitame iza hafi hari minani atema arabamikazi ariko reka mbatema abamikazi niyo indirimbo bita gucyo ngabamikazi eya mukubita akantu mwakira yego New game ko tuli manuki musozi nkaba kuwa muri bau ndi kwin la wigize mukuru ubizi nanye mbizi ntibivuze byinshi kuri ubuye ndabakaniye ndabakura dombo ara muri so nirukira kure yabakunzi naho batatuzi naho bimukira dombo ibyo mugabo wabo ni fo bakaze ari benshi bakaza na so nge ndaho mbatamika fro ola of nge nge mura kuri drip manzira nti rukaho mfatira imbere ndakurya gakuru no kubaho unyuba ukanda kugira nkana ndakurya imitungo ukangira umwami kazi jivuga byose mba ndi mu kazi mbarwa mu bami kazi mandika manika kugira ikamba oh baby came kenge and mori ooh yes oh man bishuri game ndakemwe matari nase kemke indi ndiri mfite kugitse cyawe ni ya irahari ariko ntabwo ndayisora nta kapero yaduha Okay. Mm. Yeah. KMK, man beg million bish. Yeah. KMK, rich bish new OG. Ooh, Zuri snitchy rimwe nka gushira chin. Dumwami kazi mu muji morandi read. Yes. Wow. KMK muri lost lies. Bari kumbuza ufite mic bish. Bandi stylish. Kamikazi mte babish. Kwa kava gushira hasi. Fekiniga muri mondis. Turacyari gupanga bamwe barabizi. Abami kazi bari mu kazi. Turahatwa ikaze paparazzi. Na no muramwe. Muri trap we mirande niwe muhanzi. Umukobwa twagiye mu buhanzi kazi babarapere. Oh, barapere start this. Kadbi wa muri Rwanda oh muri Rwanda cyangwa nyine turifana
Aha, abagutangije mu kibuga wumva nibura babikoraga kuko wenda muri ifana ariko muje vuba. Abagutanze mu kibuga barapeye kazi. Okay. Eh. Oda pass. Yeah. Ari oda pass. Sibyo? Na Young Grace. Eh. Ubwo ubona batandukaniye kuki? Bose barabizi tu. Bose barabizi. Nase abaraperi rimwe na rimwe baraperi kazi. Kuki mukunda gucika intege mukava mu muziki? Nizihe mbogamizi muri kugenda muhura nazo nkawe? Ubona ari nk'izi. Bavamo sinzi impamvu. Ubona ari iki kibitera? Cyangwa ntabwo ubizi. Sha sinzi buri kibavanamo gusa music iraryo waho gusinzi impamvu bayivamo. Kuvatanya muziki ari umuntu n'icyungutse. Uwungutse umukunzi w'umukapfo. Nungutse inshuti, fame. Kandi ibyo byose byara amafaranga. Ora off. Ubundi umuhanzi kazi rimwe nari musanga bantu agorana guteretwa. Sinzi ubu mbere ufite umukunzi? Yego ndamufite. Ubusura mukunda cyane cyangwa se ubonye undi mukapu yahita amukwa? Oya ndamukunda cyane kuko nawe ni umukapu. Umukundira iki? Ibyo ngibyo ntabwo ari ngombwa. Ngaho tugende. Umusore wakunda yawe yujuje iki? Kwihuta. Yaba yujuje iki? Wagendera kugira ngo ukundane n'umuntu. Yagiye nkunda umuhungu muremure w'igikara. Afite imisatsi cyangwa type. Ubwo Eriko jo yavuye. Ubonye uri inyuma ya kamera witumuka. Uri inyuma ya kamera mwita MF Films. Ubwo niwe isura yawe. Twagiye. Yes, nyuma y'ibyo ngibyo urabona mu baraperi kazi. Ninde ugukomoka byemewe bati mu Rwanda ntacyo. Mu Rwanda abaraperi kazi b'abanyarwanda. Ya ntabwo navuga ngo barabankoma kuko na bihangano byabo bishyashye mba nyine. Urushande mbere na mbere urushande. Mubazi. Na muntu n'umwe narusha mu baraperi kazi. Ni wa mbere. Ntabwo ngo ni we wa mbere, ni njye wa mbere. Ariko nanjye ubwanjye ndi yamini. Uri yamini. Uri yamini. Uje uhuriye nko kuri stage na Marina. Urumva? Niki urumva ari iki wakora kugira ngo abantu bose babone Marina Romoso? Nyiri ikintu cyabaho ni ukuririmba then abafana buriya nibo bazi kujajinga. Ntabwo umuntu yavuga ngo nakora ngo ikingiki kugira ngo babone ko ndenze yanjye n'abanyarwanda. Waguha amahirwe ubu tuvugana ngo korana korabo n'umuhanzikazi ukomeye hano mu Rwanda bakorana nande? Numva bakorana na Bruce Melody. Umuhanzikazi we? Umuhanzikazi. Wenda Marina ku mugani wawe. Ni Marina. Umukundira iki Marina? Rehambo. Kindi. Mbona nyine ari na mwiza kandi. Bruce Melody wo mukundira iki ni izihe ndirimbo ziri kugufasha ze ukunda kucyo uzikunda kandi ari ibishego. Ibishego byo bakobwa muri gukunda bino mise. Oya, ntagaruka kuvuga ngo igishego ari ukuntu wumva indirimbo ukumva ni nziza nabyo kuvuga ngo ibishego cyangwa iki. Kumva iyo ya matwi yawe nyine ukumva komeswa yumva. Niyo mpamvu nkunda kubifitira. Nk'ubu se indirimbo yo uri kumva cyane ni iye niyi. Ukumva ikinyafu. Abashatse kuvuga iki se buri? Iyo uri kuyumva ikinyafu, wumva ari kuvuga iki? Ntabwo nagenda gutera komantere za danje. Ariko hari uburyo yumva nk'umusani. Nawe hari uburyo nyumvamo. Wumva ari kuvuga iki? Byangora kabisa. Ntabwo wabibasha. Kandi Zada arakurusha. Yagutanze mu gakino. Twagiye kuri Zada. Zada, ukunda uyu muhanzi? Nta muhanzi nawe. Oya, hari ubwo ati nguyu ugashyira ukavivura, ni wowe? Mani Bruce Melody arabikora. Arabikora. Umukunda iki Bruce Melody we abikorera ate? Se ari indirimbo yari yasohora ntiwumva ari vibe. Ngiye nyinshi zirahari. N'abantu tutazi kubyina nyine yuri iwanyu muri rumu. Zirabyinitse? Ewan, shani vibe yose. Umusore waguza kugutrita zati. Yaza, yaba ameze ate? Mu mujyi wa Kigali. Ntabwo ngira type. Iyo tuvibinga turavibinga. Kumama. Koma. Uba uwari wese yaza bigacamo. Apfa kuba ize n'izange zihura. Nibura se nk'izihe. Izihura ni nk'izihe. Ariko n'ibisazi biba bidahura. Hanyo sara n'ibihura. Ariko n'ibisazi biba bidahura. Ugasanga nk'ibisazi byanjye n'ibyawe ntabwo bihura. Buri muntu wese asarize. Buri wese ugasanga asarize. Ariko iyo musara bimwe urumva ko uba mujyanye. Mwese mukoresha social media nk'abampekazi ndetse na Zadi ku ruhande. Ora off. Kuri social media ubona ari we mukobwa uvuga ati ibi ndamufollowinga niyo adapostinze ndarwara ninde mu Rwanda.
mu Rwanda nta muntu wakanga postinga ngo ndware oya ariko nibura bati yada postinga ndumva afite ikibazo ko kumufollowinga cyane nini medikati oya mukobwa araza mukobwa yara mukobwa wa Kadibu, postinga Kadibu Ramuzi Kadibu yeah the moose kiti basha Ramuzi nawe ndamuzi Yero de kwinura muzi. Muri aho ngabo ubona rindo barenze mu bwiza kuko na urumukobwa mwiza ubona rindukaze. Ya yeah, nge mbona Kate bashabira kintu twaye. Kate bashabara ntaje twaye. Yeah, imeza kurisha. Okay, temuke. Nawe ni kubyumva. Muri ona vuze. Sa bose bafite vibe zawo ni neza kabisa. Wowe social media urazikoresha? Yego. Ugiyageza kwiyambika ubusa cyangwa se bemeze? Gute. Ifoto nziza kuri Instagram imeze. Ukwande horayi. Imeze gute? Sha, ikintu kiza cyose wa postinze nkiraho like. Zad nuze Eric Ojo akibahuza akibahuriza hamwe. Ni byatanzwe umusaruro ku urugendo rwe rwa muzika. Nibwo ubwe ti harakano kiyongeye cyangwa se yasubije hari. Ewana ibintu byinshi ariko ira sayfa wayumvise. Nayumvise. Of course. Ono kuba wakwicara ugahura. Ugahura n'abakobwa nkaba ngaba ndetse n'abandi batari bataraha ngaha mukaba friends biragora cyane guhuza abakobwa ngo babe inshuti biragora cyane ariko nyine abakobwa batandatu bahuriza mu ndirimbo imwe buri wese akomeje kandi bikaza ari fresh noneho barangiza bagakomeza no kuba inshuti nyuma y'urugendo rwa Cypher ziraha ngaha ikintu twababwira nuko nyuma ya hangaha muzabona n'izindi ndirimbo za makolaborasiyo tuzagenda dukorana kugira ngo mubone ko ewana kuduhuza byatanze umusaruro ubushobozi bw'umuziki uri kukura yari umuntu gutera inkunga cyangwa uri papa kima nk'umukobwa nimenya bro urimo so hagati ngaho kubamikazi mujye kuturimbira musoza sibyo akantu kanyu nyine kamwe mwamuhuriye musoza musa nk'abasoza mugira n'ikintu musaba abakunzi b'umuziki wanyu ubwo zad eta kurikira nk'ibyo icyo kibazo nawe kiramureba noneho Eric Ogeraza n'abasoza ku atanga ubutumwa kuri Cypher mu rusange ndetse n'abantu bagana Coffee Sound ababwira ibyiza arabagira agira inama n'abahanzi bafite izindi mpano twagiye kuri mwibwe kandi mudukomera kandi rusoba yo ndi KMK kuri beat nkabye inzozi ubwo nyinzi abeho ndenze baracyumva ndi mu mbere cyane basiga ibirenze imikeke barabyuka ubwo barya ubukeke kurabukwa niko kumenya ubwenge n'aba G-Slang kuma gangbang basigira ibyo mwibagiwe nicyo yari wani hasi ni mu mbere cyane aba G-Star bari hasi ni mu nyuma cyane Nigawe isala nayo tudafata nayo tuzabukina kuri ninge ndi powera umuntu uri mugari nange narimeye nyuma yakagase ko buryo wabagumbara wabaze na biboy ukinyege mudafata ngo bad guy yavukanye urupampe four okay yeah yo I wasn't born like a rich kid no spawn in my mouth no family in Canada ntanicyo mfana na Gates remember kandi nge mvuka Rwanda I only eat from respect wanze kwibarya duke twe niko nabisanze no nanze ubukoroni no sex for money ahangutega amaboko hoya natojwe gukora cyane nta nyabingi nta barozi nta nibishuga dadi said money come from a tree arankomye ariko jo abantu rero umva gira inama abahanzi afite impano nimba n'abandi bifuza baza platform zangu zinizihe bagusanga hehe ushaka gukoresha ibihangano mu raperi bimeze bite ariko gatawo ngaho numvise abantu harimo umuntu uririmba nka Ish Kevin ninde muri nuyu uno ukunduye manzi muri trap shaw mu Rwanda eh bose ndabemera aka Ish Kevin uramwe bitwe uramwe yeah nacyo muri corona Ish Kevin mwakora indirimbo abami kazi mwakora indirimbo yeah itwa abami kazi eh niwe wari urimo buri hari muri hari ryari nijo ndi mu kwa 10 nyine kwa 2020 urakoze cyane ariko jo udusoreza muri rusange yibana ni kwa Sound Music bani biri inyuma cyane twabwira abanzi bose afite talent imana dukoresha Instagram and TikTok of Sound Music nimero zacu ziri kuri biography yayo yabane cyose cyose bagira no kutugana turiho kugira ngo dukore music ya fresh urugero mwabanyura nko kugira baraminga fresh ebana niwaneza kabisa niwaneza agatongo mwakoze cyane mukomeza kudoreza ibintu byiza kugira ngo abantu bakomeze babirebe
kadi kipa mutere imbere bizaza ko era nitwa bango mwamaze kugera kuko muracyara mu muziki hari ntambwe mugomba gutera kugira ngo ibintu bigende neza cyane gatonga mwakoze cyane komeze mutere imbere ariko giye komeza fasha abanyimpano rakoze cyane rakoze cyane ciao ciao.